Ni igira ite? Nindinde urupfu ikandinda ubupfapfa, ubupfura nzabwishakamo. Maze se ariko nimba guhagarara ntararamye ngo mbe umwasama, nkisanga nsa nk'uwasendereye ubupfapfa n'ubupfayongo, nzapfukama nshimagize ubushongore n'ubukaka bwe bwinshi. Ariko si uwo ninde igihe wahereye rego mvuga? Ni wa mwami wacumiswe icumu mu rubavu, acuritse umutwe ku musaraba ngo duce ukubiri n'ibicumuro byacu. Wowe se uvuga ibyo urinde? Dishongore baririmba rugina kandi bizihiza, icyogere mu bata, imfura mu rungano, umugabo udategwa imitima mu ngamba z'imishito, umusangiza w'ijambo, umushyushyarugamba udasahinda mu misango, ingorabahizi umwami aharaye, nsanze zihangaje zirimo inyange idahangarwa, rwampabuka icuranye impamagazo y'ikirenga. Ndi mukunzi, ndi rwoga, ndi rwoga kandi ndi rugira, ndi rugira kandi ndi ingabe, ndi ingabe kandi ndi karinga. Geze aho, geze aho, geze aho, twakumvise. Uragenzwa n'iki? Icy'ingenzi ntikigoye, ndabivuga nawe ubyumvireho, ariko n'impera z'isi nazo zibyumve. Ubundi ariko utabashije kubyumvira aha, wabasha kubikurikira ku rukuta rwa YouTube ukandikamo Raoul Mukunzi, cyangwa se ku rukuta rwa Instagram ukandikamo Raoul Mukunzi Losage, kugira ngo uduhe igitekerezo cy'ingingo tuzaganira mu biganiro byacu biri imbere. Byumvikanye yewe, gira vuba, urimo urantinza. Ariko mwakwimitse amahoro amahane agahunga, mukimika icyiza kikimura ikibi muri iyo mitima yanyu yahindutse roho n'indiri y'ikibi. Aha, ibyo si byo bingenza, ahubwo reka tuganire. Uyu munsi urahumura mu bantu, ariko ejo uzabonuka mu bandi. Uyu munsi wenda ahari nakena, ariko sinakwiba. Uyu munsi nasonza, ariko si inzara yanyica. Uyu munsi wenda ahari nasonza, ariko ntibyaguha uburenganzira bwo kugira ngo unsuzugure. Ibyo ngibyo urabyumva neza. Wikwikomeza, kuko nta kintu gikomeye mu isi kirenze urupfu. Uyu munsi urisiga ugasa neza, twese tukakwemera, tukavuga ko uri mwiza, ariko igihe uri mu gituro nta na rimwe umuntu azigera amenya ubwiza wari ufite, kubera ko nabonye abeza n'ababi twakwita ko ari uko bameze mu isi, igihe bari muri cercueil cyangwa se munsi y'ubutaka, imibiri yabo iba isa, imibiri yabo yose ni amagufa. Abakire cyangwa abakene nta tandukaniro wabona. Ibyo ngibyo urabyumva neza. Ubuzima bw'isi bwose buteye nk'uruziga. Twese nta n'umwe uhitamo ubuzima avukiramo, yaba umuryango, yaba isura cyangwa se ubushobozi bwo mu isi, kubera ko n'ubundi ubuzima bwo mu isi ari uruziga dusanga turi kuzenguruka. Uyu munsi wagera ku gasongero ko hejuru, ariko ejo cyangwa ejo bundi wagaruka hahandi wavuye. Wikwikomeza rero ngo wigire umuntu ukomeye cyane mu isi, kubera ko ikintu gikomeye cyane mu isi cyatunaniye, n'intambara yatunaniye gutsinda, ni urupfu. Kuba rero urupfu rukiriho ntabwo ukomeye. Ngaho rero fata icyemezo, ukunde abantu ntacyo bakurikiyeho, utangire kandi wisanishe nabo, abo urusha ubushobozi, kuko wagize ayo mahirwe, ejo batangira kuwukurusha, kuko nawe amahirwe ntabwo ari mukuru wawe cyangwa se murumuna wawe ngo akugirire neza. Nitwa Raoul Mukunzi. Ubasha kunkurikira ku rukuta rwanjye rwa Instagram, aho mu igitekerezo cy'ingingo tuzaganira mu biganiro byacu biri imbere, igihe wanditsemo Raoul Mukunzi Losage.